Itsinda rya Urban Boys ryari rigizwe n'abasore batatu harimo Safi Madiba, Bojizo ndetse na Nizo Kabo. Si gusa iri tsinda nago byaje kugenda neza bitewe n'uko hari bimwe bategeze bumvikana icyo gihe, aho kugeza magingo angaya risigayemo abasore babiri harimo Nizo ndetse na Bojizo kuri uyu munsi wa none. Aba basore bombi bakoze amateka akomeye cyane. Ni itsinda rya Urban Boys ry'i Butare, bavuye i Butare berekeza i Kigali, baramenyekana bakora ibitaramo bigiye bitandukanye dukanye, ndetse iri tsinda riza kwigarurira imitima y'abanyarwanda ndetse muri rusange kugeza amagingo ya. Ni itsinda ritigeze ryibagiranwa mu mitwe y'abanyarwanda, dore ko ku itariki 30 ubwo umuhanzi Neme Platini yatumiraga iri tsinda i Kigali muri Camp Kigali hariya, nibwo aba bombi bongeye kwerekana ibyishimo ku banyarwanda bari babakumbuye, dore ko hari hashize igihe kinini cyane iri tsinda ridakora. Uyu munsi wa none ni namakuru akomeje kugenda avugwa kuri iri tsinda rya Urban Boys mu byerekeranye n'uko benshi bavuga bati itsinda rya Urban Boys risubiranye mu by'ukuri umuriro wakongera ukaka hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ndabyibuka neza mu myaka ishize iri tsinda rya Urban Boys ryari itsinda rihora kuri top kabisa, aho indirimbo zabo zahoraga zikinwa cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Uyu munsi wa none itsinda rya Urban Boys kuba ryasubirana byaba bivuze iki? Ni uyu munsi nibyo tugiye kugaruka hano kuri K25. Benshi rero bakurikirana imbuga nkoranyambaga mu bihe bigiye bitandukanye bagenda bumva amakuru agiye atandukanye, ndetse hari n'abandika kuri iri tsinda bavuga bati rigiye kongera gusubirana, ariko uyu munsi wa none uraza kumenya byinshi byerekeranye n'aya makuru agenda atangazwa. Ni iki gituma aba bantu bose bakomeza kugenda bavuga kuri aya makuru, bavuga bati itsinda rya Urban Boys rigiye gusubirana? Ni imyaka ishize ari myinshi cyane iri tsinda ritandukanye. Uwitwa Safi Madiba kugeza magingo yibereye muri Canada ndetse agenda akora umuziki ku giti cye, ni wo mwanzuro yafashe bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye atigeze yumvikanaho na bagenzi be barimo Nizo ndetse na Bojizo muri rusange. Hari byinshi batigeze bumvikana muri iri tsinda rya Urban Boys ryari rimaze kwigarura imitima y'abantu batari bakeya abantu mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu munsi wa none itsinda rya Urban Boys uwitwa Nizo we yibereye hano mu Rwanda, ndetse umuziki ubona ko asa nkaho yawirengagijemo, nubwo hashize igihe kinini cyane tutumva ibihangano byabo nk'itsinda rya Urban Boys ry'itsinda tuzi. Nk'itsinda tuzi rikunzwe cyane mu bihe bigiye bitandukanye kugeza amagingo angaya. Umuhanzi Bojizo niwe uherutse gutangaza mu itangazamakuru avuga ko itsinda rya Urban Boys ririmo rirategura proje nyinshi cyane, ndetse aza no kuvuga kuri mugenzi witwa Safi Madiba kuri uyu munsi wa none wibereye hariya muri Canada, watangiye umuziki ku giti cye, ndetse kugeza amagingo angaya ubona ko umuziki we ugenda ukendera. Asohora indirimbo uyu munsi, agashyira amezi menshi cyane agasohora indi, ubona ko umuziki atagiye ushyiramo imbaraga nk'izo yawushyiragamo mbere kugeza amagingangane. Urebye ni muri rusange Urban Boys nta mbaraga igifite, nta bushake igifite bwo gushyira ibihangano byinshi hanze, dore ko ari itsinda ubona ko rishyizemo imbaraga rikongera rikagaruka mu mujyo mwiza. Ubona ko iri tsinda ryakongera kwigarurira imitima y'abantu batari bakeya, dore ko iri tsinda rifite abakunzi benshi cyane abanyarwanda muri rusange. Mu gitaramo cyabaye cya Neme Platini ubwo yizizaga imyaka isaga 14 nimba nibeshye amaze mu muziki, ni byinshi yagiye atangaza ku byerekeranye n'iri tsinda, ndetse iri tsinda rikaza kwitabira iki gitaramo cya Neme Platini, ndetse abakunzi bake bakurikirana kenshi na kenshi byinshi byagiye bibera muri iki gitaramo byari ibintu byiza cyane, ndetse umuhanzi Nizo aza no kuza gukomerekera muri iki gitaramo cyabaye. Gusa kugeza amagingo angaya amakuru atugerayo y'umuhanzi witwa Nizo mu itsinda rya Urban Boys ni uko nyuma yo gukora impanuka ayikore kuri stage ameze neza, yamajije gukira, abaganga bamwitayeho kugeza amagingo angaya ku batari bazi amakuru y'umuhanzi witwa Nizo ameze neza kugeza amagingo aya ngaya. Uyu munsi byinshi byagiye bivugwa mu itangazamakuru bati Urban Boys igiye gusubirana, ariko umuhanzi witwa Safi Madiba yamajije gutangaza ko itsinda rya Urban Boys gusubirana kwaryo biri kure cyane.
biri kure cyane nk'uko yabitangaje avuga ko biri kure cyane nk'ukwezi gusubirana kwa Urban Boys. Urban Boys yavugiye Butare yerekeza i Kigali ndetse itangira umuziki bigoranye kugeza amagingangaya bahura na Alex Muyoboke araba asindagiza ndetse baza gufata umujyi wa Kigali ndetse abaza kugenda bamenyekana mu bihe bigiye bitandukanye. None kugeza amagingaga ya benshi barabakumbuye cyane kabisa. Muzongere muhure, muzongere muhuze nk'itsinda rya Urban Boys dukumbuye cyane kugeza amagingaga ya ni ibintu twishimira mu buryo bugiye butandukanye. Kugeza amagingaga rero Asaf Madiba nizo ka boss ndetse na Habo Jizo ko ngasubira na byaba ari ibintu byiza cyane. Bivuze iki rero? Bivuze ikintu gikomeye cyane mwaba mukoze benshi rero mu bafana banyu barabakumbuye cyane kandi mushyiremo agatege mwongere mukore mushyiremo agatege kuko ibihangano byanyu birakenewe kuko impano mufite muracyayifite kugira musubire muri studio kabisa. Mwongere mukore mu mirya y'inanga, mwongere mukore mu nganzo muri rusange mudukorere ibihangano bigiye bitandukanye nka Urban Boys. Reka mbashimire cyane ko mudukurikiranye. Nkwibutsa gukanda subscribe kuri channel yacu K25 iby'agaciro gakomeye cyane. Fata isegonda rimwe cyangwa abiri ukande subscribe, icyo ngusabye ubashe kuduhitera inkunga ikomeye cyane. Ukande like, utange comment ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byabasha kuduteza imbere na K25 iby'agaciro gakomeye cyane. Reka mbashimire kuba mwadukurikiranye kuri K25 na makuru agiye atandukanye barimo agenda avugwa hirya no hino. Ni K25 Hot Talk.